Oh, chéri. Bite se? Ni sawa. Ego ko. Umeze ute? Meze neza. Umeze ute se? Nanjye meze neza. Mbega kubura we. Cyane, iyi minsi urebye pe. None se wowe ko wari waranyanze? Gute se? Urabona igihe gishize tutabonana. Nyine urebye ni akazi kenshi, ntubizi se? Nyine ibaze nawe ukambitisha akazi, ni ukuri. Ni ukuri pe, ni akazi kenshi. Urabona nari maze iminsi ndi mu bihe byo kubakisha amazu. Ndabizi nyine ko ariko kazi. Ejo bundi sinzi ukuntu nubakishije amazu, ariko bigira mbona 500,000. 500,000 byose? Yewe chéri, uba wakoze. Ndishimye cyane ni ukuri. Nyotso nabwire hajya ibyo nakubwira warabikoze? Eh, narabikoze. Wa mwene wanyu ari he? Agiye aho hepfo gataraje. Araje. Ubu ndakubwiye, nyaruka umubwire ko akazi nabahaye nzasange mwarakarangije. Yego boss. Sibyo? Yego boss. Yihute vuba vuba. Sawa. Ugiye kusohokana hehe se? Kuti hariya kwa Toba ari nagusohokana, nta kibazo. Oya, shaka kuri hoteli ku Munini, niho turi bujye none. Yo chéri, nabwo nta kibazo. Umva, Amafaranga turarya arahari. ifiriti, usiku nawe nkumva agafiriti. Reka. Ifi, tunywe imva. Noneho ndanywa buri kimwe cyose. Turi boss. Zimwe ka babuje. Umva yewe. Ah. Byose Ah, ako nari nkeneye kose ndi bukanywe. Ndakeka ko amafaranga menshi. Yo, amafaranga arahari, nta kibazo pe. Uzambabarire rwose, uzantuze muri etaje. Urabizi ko nkwemera. Ah, reba pe, nanjye ndabizi ko nkunda. Ke tugende kandi nidutaha nijoro uratega ya modoka ikeye. Vewe niyo turi butahe. Nanjye ndazana limousine, ntareba. Sawa, ni byiza cyane. Umva, turarya igisafuriya ko wikanga ariko. Oya chéri, nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo pe. Umva, ibyo Ushobora- kurya rero biba biriho mayonnaise. None se ushobora burusheti ya desi? Burusheti yangahe? 400. Umuntu ukora amafaranga nkawe. He, yewe, none ndarya buri kimwe cyose nshaka. Ah chéri, ko numva ufite ikibazo, ntibambwiye ko ufite amafaranga se? Wari wa uyu munsi ndarya agacumbari. Agacumbari? Yego, uyu munsi ndarya agacumbari. Oya chéri, nta kibazo. Okay, byiza cyane. Amafaranga arahari, ntarebe. Byiza. Chéri, undi kumva uza kuza gukenera byinshi. Ntibambwiye ko ufite amafaranga se? Naho Davido. Salama. Sha boss ari kugushaka. Ariko ushaka tujye kubaka aya mazu. Ayaye mazu se? Reka reka, no kuvugura za toilette twakoze. Kugura toilette? Cyari kumubeshyera. Mubeshyera se tupfuye? Mbwira, kugura toilette wowe? Handi wa muntu hatiriye imyenda wihuta ari kuyishaka. Mbega ubwo ubona tirena imyenda? Uratinda gato urara mu nzu. Saranda wiwe. Gusa ndabwira gute chéri? Chéri, nyine urebye niko kazi nkora.